hejuru bwayo iyamamaza indi kampani nta kintu na kimwe yungukamo noneho umuvuze yuko ko niyo jire natayibona uri mu buhamande adafite uruhare mu kuyibona already is a victim murashaka ibintu bigende bi bahita bayizengeje bati duhe agahinda kuki leta itishyuza ibyayo absolutely kuko n'umuntu utsinze akenshi leta leta itsinze bati ni leta ibi bintu mubirebe mubyitegereze ariko abantu barabangamiwe what do you want kuki mushaka gutuma abantu why do you want to push people ku buryo asigara adafite even the room to breathe ni can see infra yacu mutabaruka nawe turi kumwe uyu munsi ni kuwa gatanu nk'ibisanzwe no munsi wo koroshya ubuzima ariko tunashima ibiba byarabaye tunanenga n'ibindi biba byarabaye biba bidahwitse hanyuma ariko hari ikintu kibabaje cyane numvise kijyanye na n'abakinnyi b'amagaju numvise ko bivuga ko bashobora kuba bagezwemo na covid biri kuvugwa ko hari umukinnyi umwe waje nyuma abandi barapimwe bari no muri camp akaza nyuma yaranduye akanasuhuza abagenzi yaje nyuma se yaza nyuma batamupimye ni kwivuga iki cyo cyo abantu bagomba kumenya ntibakomeze gukinisha ibi bintu kuko ubu ngubu ikipe niba yanduye cyaza bikoze bisobanuye kuba igomba kujya mu kato niko bimeze gusa baracyakurikirana ngo baze gukonfirma neza ariko ayo makuru yatambutse kandi aturutse mu buyobozi bw'ikipe ko icyo kintu gihari nizere yuko uyu munsi batari bukina umukino wa gishuti hari umukino wa gishuti wari ufitanye na Muhanga wayisukurwaho ni amakuru duhaye na bamwe mu bayobozi bakuru b'ikipe ni n'amakuru yasakaye muri rubanda sportif rugero nguko hagati aho ngaho ikintu cyihutirwa rero sasa aho bari hagomba kongerwa ubuseriye bagomba kujya ndetse niba na ngombwa abashinzwe umutekano bakahagota uti kubera iki abakinnyi bo mu Rwanda bamwe na bamwe ntabwo bagira disipurine ni disipurine cyane kujya kumva ko umuntu acitse ati ntabwo mbizi ko nanduye agacika kajya hanze gusuhuza runaka cyangwa nyira runaka gutya kunywa akantu kugira ati hari ahantu hakwiye kugotwa nk'uko twagiye tubona amakaritsiye amwe n'amwe hano muri Kigali yabaga yaketswe kwandura akayafunga yose bagahita bashyiraho n'abashinzwe umutekano aho ngaho ikindi abakozi bakorera iriya kipe ahantu iri nabo bagomba guhita bagumishwamo buriya kipe aho iri byanze bakunze bahita ijya mu kato kandi hatometse ari siriveyi kandi karisi yose pe ni ubwa mbere twumvise abakinnyi mu Rwanda bahuye n'icyo kibazo ariko ntibivuze ko abandi bakingiwe gukingira abandi ni ukutabegera uzi ko wahuye reka dukomeze dutekereze yuko biri bube contained ntibiteze ikibazo cyane nguko rero ikindi urabona mutarimo kuduhemukira mwebwe bande twebwe team Trump yacyo turabahemukira pe murimo muratuhemukira abadayimoni murabifashije mukatwiba ariko murabesha turabarega yari imitwe turabarega muri burega amadayimoni hehe turabarega ku mana tubarege muri kuri supreme mwebwe kuri supreme yose inyizeye neza kuko hari uwo mwashyizemo kuri supreme turabarega tubakubitira mu ivi nawe tuzamwirukana kuko niha gushaka kwivanga mu bintu ngo aravangwa muri za Pennsylvania ngo bongere babarure muri za Georgia bongere babarure muri za he bongere babarure ngo mwabonye ngo impapuro ngo zidasanzwe zimeze zite murimo muratwiba urebye uburyo mutwanga kuko ntitubanga rwebwe mufashije itangazamakuru ariko uza ahantu ikikwereka ko dukomeye reba urwango mudufitiye ariko urebe n'ukuntu mudutsinda bigoranye munatwibye ariko mwatwishongwa y'ukuntu urumva izi ukuntu mwatwishongweho ngo nize heza mwe ntimwagezeyo narerewe umuryango mwiza mwe ntabwo ariwe mwarerewemo mfite amazu meza maremare mwebwe ntayo mufite ndi amazu n'ikajugujugu mwebwe mwagendaga n'amaguru ndi perezida mwebwe ni muri we hanyuma ugahita uvuga ngo sibyo none utangiye kubeshyera abapfumu n'abacuru kandi bahita bemeza yuko ubyanze bikunze amasiye kwemera yuko amatora twayatsinze bibabaje cyane nuko mwatwibye ariko murabeshya ebana turabarega niba no kubona kwa papa tuzagiye kubarega kandi papa mwarigeze kandi ikindi ndakubwiza ukuri ntabwo twiteguye kurekura hariya muratuvanishamo burudozeri ndakurahiye hariya tuzabakuramo nabi nubwo mufite intaragahanga zirimo gutera amabuye ku biro by'abari kubarurira
tera mabuye twika ariko bakabakubitisha amagare ye siko nabuye igare rintwaro bitisha abana gare sha nimwishime sha ariko biriya Joe Biden nafashe ubutegetsi akajyaho nawe byaba ari saba turebe impinduka cyo dusubira impinduka rwoge ezo mpinduka tutaza kumera nka muri za Cote d'Ivoire hano uwa musunitse akamushyira ku butegetsi yitwa Guillaume Soro ari urwamagara abasirikare kwigumura ngo bamuhirike iragwa turabugezemo akaba yabo kabye siko yazogeza na manda ya kane yeah this is Africa mugana babivuga urumva nibyo yabikomeye cyane ariko nabonye muri Cameroon mu kardinali bamushimuse ntabwo yabyoroshye ari ntabwo yabyoroshye imirwano muri Cameroon ariko ndibaza ngomba kuba ari imirwano ikomeye abantu batavugaho ku bijyanye hagati y'abangorofone na francophone yego ntekereza ko iki kintu gikomeye cyane muri Cameroon abantu benshi ntabwo bari reportinga ibibera cyane cyane muri ibikorwa reka byite gutyo urugo mu rukorwa na leta yitwaje francophone kubongere ku banyakamerundi bavuga icyongereza kuko yashyizeho ikintu bise niba special force niba special what ngo ishinzwe kurwanya abo bantu bazana gatsiko ko gushaka kwigumura ariko iyo special ibyo yavuzwe bigiye kumera neza neza na bya ya special police yo muri Nigeria yavuzwe guhotera abantu kuzuko yazana ituze muri rubanda ngibyo ngo hariya naho bari abangorofone barahohotewe ku rwego rurerure biteye isoni n'agahinda kandi ntekereza ko bishobora kuzatuma Cameroon ishobora gusigara gacikamo ibice n'ituze rikagabanuka n'umutekano ukagabanuka kuko ibiro by'abantu biduwara ukabona n'abantu biyawunde n'abantu babiri batandukanye yego ariko bakwiye kuba uko gutandukana bagukoresha ubwo mu kubyara umusaruro uhagije kuko kuba bafite ayo mahirwe ko bashobora kuba bafite ayo mahirwe bazaniwe n'abakoroni yo kuvuga indimi bakaba bazikoresha mu nyungu z'umusaruro n'ubwo babibyaza noneho babigiramo ibibazo anyway ariko ntekereza ko bafite n'ikibazo gikomeye cyane ikibazo gikomeye ni perezida ushaje utagishoboye utanategekera utanahabirega nawe ukumva ari Marseille nta uhari hajya n'andi ni i Bordeaux akunda no kwibera i Bordeaux cyane kwibera mu vinyo ngo agiye kunywa imivinyo i Bordeaux ariko barabasaza ngo abafite mu ministeri yashyizeho atamuzi isura cyane noneho hari nk'inama byabaye ngombwa ko bahura bagiye kumuramya akaba te ku yewe ninde ati ni wawe ministre yashyizeho urukuri ibyo rero guko oya narakwiye kuvaho reka dukomeze nibite ubwo tumureke ubwo aho ngaho naho ngaho nyine kindi nabonye igihugu cy'abaturanye cyakureho ibihano n'umuryango w'ibihugu bikoresha ururimi rw'igifaransa OEF inama yobowe na Ruzi mushiki wabo uyobora uriya muryango hanyuma bahita bafatiramo icyemezo ko ibihano bari barabafatiye ubwo umuhisi nkuru nziza yatangaza ko aziyamamariza manda ya gatatu bigatera imidugararo abantu bakicwa uburenganzira bwa muntu bugahonyorwa abantu bagafungwa abandi bagatoroka abandi bakaraswa ibintu bigahungabana icyo gihe nicyo bari bazize bafatirwa ibihano kubera ihonyora ry'uburenganzira bwa muntu basanze ubusabe bw'u Burundi noneho bufite ishingiro ibihano byakuweho ariko nkomeza k'amatsiko OEF gufatira ibihano byagutwara iki njye nka mutabaruka nta kintu byarwara nk'igihugu se ariko burya igihugu icyo ari cyo cyose cyiyemeje kujya mu muryango runaka umuryango wari wose wiyemeje kujyamo uzi kuna utangamo umusanzu byanze bikunze niyo bitaba ibintu byinshi cyane ko hari icyo uba wungukayo wenda unisitura gusa none se impact y'ubukungu kuri uwo muryango imeze gute ku gihugu runaka mamba bavuze ngo dufate ibyemezo bafite uburenganzira bashobora gufatira imyanzuro igihugu n'igihugu nk'igihugu mu buryo buri politiki bugahita bushyira mu myanzuro ibyo bikorwa simbihamije none se muri Afurika yunze ubumwe gufata ibihano wabiki ibyo ni byo mubwira ibintu byose umuhisi yari yarabaye UN gufata ibihano yishe guteza za Amerika cyangwa se n'ibindi byose no kukubuza ingendo no kukubuza amahoro n'amahoro yizo nkunga bagutaka ariko kumbwira ngo se Afurika yunze ubumwe ibeshwa ngo ni inkunga tuyiha iyo bakubwira ngo kabiki hari ibintu bimwe ndeba nkasanga uzi ko ibihano East African Community yagufatira byakariya kurusha ibyo Afurika yunze ubumwe yagufatira kuko East Africa ishobora kuvuga iti noneho turagufungira n'amayira yose icyo dufatira ka bize pe aramwe ku rugero nka rimwe bavuga ibihano bya nivugire kuri ibyo ngibyo bya OEF OEF icyambere OEF ntago abaturanyi b'u Burundi bose ari abamambura kuba ngo wenda ngo ibyemezo byacu turabasabye ngo leta nk'abaki biki nk'ibyo ngo bakore ibi no uriya muryango ntekereza ko ari umuryango uri sosiyali niko nabitekereza muri njye w'ubutembere biraho ngaho uyu munsi wari urukambwira ngo yafatiye ibyemezo u Burundi bikoreho iki se
Wenda ni sura iba ibiri tarnished mu rwego runaka ariko kuri njyewe there is no beef. Yes, ubundi OEF na Commonwealth umuntu azivuyemo yahomba iki ku ruhande rumwe ni ibintu navuga ko yetse na gutu tuvuga ngo wenda Commonwealth ngizazana ngo inama hano Kigali yego wenda abantu bazi na frankfurt ni byo ndavuga ko ari mu buryo bishobora kuba ekonomike iyo byajemo kuntu no kugira agusanga iyi miryango yagutse irutwa ni iri ntuza y'ibintu kuko iyi ngiyi ifite regional ifite impact direct ku muryango regional iyo ufite imbaraga gukora bashatse baguheza cyane banakumerera nabo baguheza kandi ukarimba rw'ubonye ariko izawe yefu amuganise tunayizi cyane kubera ko tuyiyobora nge ntekereza ubu ngubu ntekereza ko tunayivuga cyane ubwo tunayiyobora reka musobanurire kugeza uno munsi ntekereza ko ibyo ntabwo ari ibintu twajya kuvanga ariko uko byagenda kose ibintu bayi bakuriye ni byiza ko wenda ubwo barundi icyo bahombye ko ati mutubabarire nta kibazo birabafasha muri diplomasi nta kindi ariko uvuga ko flash ma parla okay abwo usanga nka za Sadec zikora kurushya imiryango za Sadec zishingiye ku bukungu Sadec yakuzwe zashingiye gusa ku ngendo ariko mama na ntuza bayivuguriye neza gakora neza East African Community ari bintu yarimaze gutangira ifibura uho naje mu gihe ibihugu birimo nyine byaje kuza ariko reka twizere yuko umushimiwa wahawe muhura mupya hari ikintu runaka azavugurura nta kintu azavugurura uyu muheshimiwa agenda asubira inyuma kuruza uko yari ari anyway reka dukomeze ture uzi ko abantu bashobora gutora umuntu hari amafoto ye arahira muri Tanzania kama kuna picha za muheshimiwa na karasisi ngo kadasanzwe abakomando bahetse ibikapu binini cyane bajya mu imisozi babahekesheje abamunangagwa bari bariyo Mason Mnangagwa ndetse na Uganda gyango yari ihagarariwe sinzi ubwo n'igihugu cy'aba bavukanye babo niba bataragiye wenda hajya ntibajya minisitiri w'intebe mu bavukanye abavukanye bagira minisitiri w'intebe baramufite burashobora kuba wenda agiye kuko mu buryo nise kuko nyakubahwa we ntahari minisitiri w'intebe ni Marshal Guillaume Bunyoni ntabwo arabizi ntabwo arabizi pe ariko kuko umuperezida we ari muri cya gihugu yagiye gusura aracyariyo yagomba kumara iminsi itanu se kubwo iminsi itanu arimo ariga kuki areba uko igihugu cyiyubaka usabima we ariko cya gihugu gishobora no kukuguriza kubera ka peteroli n'ibindi byinshi pe buriya ni byiza ibihugu by'abanyafurika bikwiriye kugira umubano n'ubuhahirane bwimbitse nicyo kintu cyonyine kizatuvana munsi y'umurongo w'ubukene ibise kandi ni ibiki kandi menye ibyo ari kuvuga hari ibyo azakora simbizi siya ni cyafite mu ntoki ni bibiri bibiriya aba ni bamunangagwa bari bahagaze imbere ariko cyane buriya ashobora kuba kubwira ati mimi John Pombe Magufuli nitatetea gutya na gutya na gutya n'ibindi nk'ibyo ngibyo rero nguko byari byabaye ubwo twifuriza ibihe byiza indi myaka barya bagira itanu ndumva ari itanu hari itanu indi myaka itanu nyakubahwa John Pombe Magufuli ibihugu byinshi bya Afurika ariko biri mu matora cyane biba byarabikoreye rimwe igihe bijya bincanga oya amatora ubu ngubu ameze neza n'uwayiba ntawe wamuteraho gusa kuko no muri Amerika barimo baratwiba bwa rugero muri demokarasi ndi kubona bigiye kurya ubu ngubu mezami uwakwiba amatora ntawe wakupfura nindi ufite umwanya kuba arimo kutwiba urugero muri demokarasi rugiye guhinduka urugero rubi mu kutemera ibyavuye mu byemezo bya leta mu mbabare murimo muratwiba kandi tuzabaza ko byaba ari agashya murimo muratwiba bwa mbere kuva isi yabaho muri leta zunze amerika babonetse umuntu wiba amajwi cyangwa se umuntu uhakana ibyavuye mu matora ariko amajwi yari ibye si ubwa mbere kuko no mu gihe cya rugo barayibye ariko Trump nawe yari ibye akoresha abarusiya ntabwo yibye Trump yatsinze neza cyane yari ibye landslide ngaho dukomeze n'ibindi cyangwa tuba ok hanyuma ubu turi muri gahunda yo gushima no kuneha icyo twa mbere na mbere hari ikintu ushaka kugira ngo mbaze nibaze mu by'ukuri ngenda menga ikintu rimwe na rimwe abantu bavandimwe mugiye gutuma abantu babugira stress itakabaye ngombwa uko amabwiriza aba menshi cyane kurusha amategeko nyirizina bitera stress muri salo z'abantu uyu munsi ugasanga hari amabwiriza y'akarere hari amabwiriza ya meya hari amabwiriza ya gitifu hari amabwiriza ya daso hari amabwiriza ya kanaka ibyo bintu byose bikaza
ugasanga kandi icyo maze kubona mu Rwanda nge by the way ndashaka muri no minsi tuzatumiranya kuba wa minister Businge yanambwiye ngo gusuhuze minister Businge ndamusuje rwose manya cyangwa hari ikintu kimwe intumwa nkuru ya leta hari ikintu kimwe dusaba ko abantu bagomba gusobanukirwa tumenye kuki mu Rwanda amabwiriza yubakwa cyane kurusha amategeko why hari amabwiriza niyo bahita mu gifaransa icyo izabya ni decree des décrets j'espère des décrets loi yes ariko ayo mabwiriza niba ashobora kuza rimwe na rimwe akaruta amategeko kandi akubaho cyane by the way we shall get stress murebe ibintu bistress abantu uyu munsi ndashaka nkubwire sinzi niba byashoboka ngo tuzagira umunsi umwe wo kuvugana na nyakubahwa Tony Kuramba Anthony Kuramba ndashaka kurebe muri ibi bintu byasotse muri gazeti aho usanga harimo ibihano bireba aba basore b'abamotari ndashaka kubireba neza mukuri kw'Imana isumba byose urebye harimo ibintu bishobora kuzana abantu stress ntabwo dukwiriye kwishimira ikintu cyose mu Rwanda harimo haraza umuco mubi I repeat this harimo haraza umuco mubi wo kumva ko amande tukayishimira cyane guca amande buri kimwe cyose amande muraza gutuma abantu bagira stress mezami nimugerageze murebe nta kintu cyose cyose kuba mufite umuhishi wa amande kandi ibi bigo kubera bifite bimwe bifite autonomy bimwe byihaye n'inshingano zo gukora ibikorwa remezo byabyo n'ibindi amafaranga bavana muri amande bakuma amashyi kuba amande kugeza uno munsi arimo bikajya muri mituweli nta n'ubwo umuntu ashobora gukoresha judgment ye byaza bikuza abavuga ati reka mupise amande yatanga guys mumenye yuko ibi bintu bizatuma abantu benshi bagira ikintu cyitwa stress tugerageze kureba what can we do kugira ngo at least abantu bagire room sometimes we are suffocating people ibi ndashaka babyumva nkaho ndashaka kubwiza ukuri ariko kuki burya abamotari logically reka dusobanukirwe turebe niba umumotari afite permis de conduire buriya nari de conduire niba afite permis moto ikaba ifite ndashaka kubivuga ikaba ifite autorisation ikaba ifite assurance ikaba iri registered ikaba ifite ibindi byose tukoresha byo muri sijui yego paskari kanaka ura tusa tusa urumva neza ikaba iri muri koperative bayizi mu ihuriro ryabo kuko kugira ngo ushyireho restriction y'uko umuntu uzatwara moto agomba kuba ari nyirayo cyangwa se afite amasezerano nyirayo ntimubona ko ari gushaka gukinisha abantu uri rubyiruko mubona ruri hano rw'abamotari these people abenshi muri bo ni graduates badafite akazi badafite n'ubushobozi bwa gura moto nyakuri wato ni kuramura cyo iki kintu cyumva nimujye gufatira abantu ibyemezo muzajye mwishyira mu moto zabo murebe you are going to cause people stress njyewe nagize ngo uretse gato leta y'u Rwanda polisi buri kimwe cyose nta muntu wavuga ngo arakora amanyanga kuri moto ushatse kumenya uwayitwaye n'ubundi nyirayo abazwi wambaza uti moto wayihaye nde akabati ni runaka n'ubundi yagaruka akaba akorerwa accountable iki kintu cyo kuvuga ngo mureke murebe izo abantu kuroba izo moto murabanenga ko batazi gutwara moto muranenga izo moto se ko zidafite autorisation y'izimiye cyamba kuki mwinjira muri pasolo ibintu biri peti nk'ibyo ngibyo dukeneye ko abantu babaho ahubwo mwakora mwishimira ko abantu badisitiributinga akazi ubuzima bugashoboka what do you want people to do no iki kintu mugitekerezeho don't sit in the SC mwicare muri ofisi muryoherwe mwumve yuko you can take decision zishobora gushyira ubuzima bw'abandi bagasigara ntacyo bafite cyo kurya muraza kutuzanira amabandi this is going to create problems murateza ibibazo polisi mubiteze judicial system buri kimwe cyose kuki tudakora ibintu tubona why don't we really kuki tutabanza kureba ibintu uko bimeze please ikindi cya kabiri ubundi se uretse gato noneho ikindi ngo iyi moto niba uyifite bagasanga bashyiremo akantu wenda ukandikaho ngo TV One ngo iyo ni publicite moto iranduye ngo vemiri ni iki amafaranga who told you that ko mwebwe ku modoka zanyu mwandikaho ngo Yesu ni umwami tuzaba hano
bakwiye ko hano guko na mwamamaza no reka tuvugisha kuri tuzaba hano ikindi cyakabiri ndashaka kunyu Venice uze kureba ibi bintu nge ndasaba sinzi niba abadepite ibi bintu barabisomye niba byaraje muri covid bakabihikisha gusa but this is too much ntabwo ndi umumotari but I feel sorry for those boys. A lot of regulations, a lot of amabwiriza, amand imposed, uzagira aho ngaho bimere nka rwarukwavu bajyanye mu isoko barusoresheje uko rwinjiye nyiragwarure barukubita hasi bati n'ubundi rwarengeje igihe iki kintu bavandimwe ndashaka twishyire mu mwanya w'abantu hari ikintu nshaka kujya nkubwira noneho reba ngo icyo bita jiri ubwabyo ni ikibazo aba bantu se bagura amajiri ndashaka kunyumva barayazanirwa barayazanirwa aya makoperative yabo niyo azana ayo majire ndashaka kunyumva bakagura amajire urende yakaba yatangirwa kuko yamamaza abantu bakabaha n'amafaranga ntimukajya mufata abantu n'ijiji aba bantu baba mwitonze please hold on ntabwo mube mwitonze turimo turakanda ahantu hari ikibyimba reka nkwereke ubu dushyize muri iyo sense umumotari ni icyapa cyamamaza n'iki yunguka mu kwamamaza kampani iri ku majire yabo mu kimbwira icyo ari cyo cyose kujire yaguze kujire yaguze ni ukuvuga ngo araguze jire bavandimwe dushyire muri logike dushaka niba mwumve ibi bintu umuntu aguze jire iyo jire ubwayo yamamaza indi kampani nta kintu na kimwe yungukamo noneho umuvuze yuko ko niyo jire natayibona uri bubahe amande adafite uruhare mu kuyibona already is a victim murashaka ibintu bigende bite please ndashaka twumvikane kuri iki kintu murashaka bigende bite noneho twongeremo ikindi moto iranduye amande umujyi wa kigali moto ni igasogi muri biriya rwondo ikaza kujya kuri kaburimbo umuntu wabuca amande ngo moto iranduye nuko imihanda yose mishinemo icya kabiri twumvikane nta muntu n'umwe hari ibintu bishobora kwigishwa abantu nta wifuza kwica kalayanteri ye nanjye sinzajya kuri moto yanduye ariko ibyo bintu byandikwa ngo mu mpande ngo moto yanduye ni kuri imihanda yose ubu moto nijya nyakariro ikaza ku muhanda muzahana umumotari niwe ufite niwe wenyine ugomba kuri iyo mihanda mwakoze imihanda yose iba nyabagendwa iba kirini ku buryo moto niza n'ubona ifite urwondo muzavuga muti wakoze ikosa wenda wari wajyanye kwicukuza ibijumba reka dukore ibintu biri logiko guys muri mu mbaraga yes you are in the office mudufatira ibyemezo but please you are from the community think about people aho muri bitazamera nk'abantu bamwe bicaye ahantu bagatora amategeko bamara kuva mu mbaraga aho bari bari bumva ko bari comfortable then akaza akabakanda njyewe I don't understand aya mabwiriza yose ibi bintu twabonye muri gazeti mu bisome bavandimwe mwebwe ngo ni sosiyete sivile badepite sena yewe ndetse njye mbisabira primatire nyakubahwa leta na repubulika ajya niba ushinzwe igazeti yahita muri primatire ibi bintu mubirebe mubyitegereze ariko abantu barabangamiwe what do you want kuki mushaka gutuma abantu why do you want to push people ku buryo asigara adafite even the room to breathe hagiye iki cyemezo nacyo niruriya gifashe ubu ni ubusabe bwa rura rura please ibi bintu bigiye kuba tumaze rura ako bazana ibyiza reka nkubwire ariko noneho njyewe ndashaka mbwira abantu bavandimwe agapfa kaburiwe ni impongo agapfa kaburiwe ni impongo ushobora aho uri niba utwaye imodoka parika ubanza uve ibintu ngiye kukubwira ejo bundi utazisanga uri mu bibazo kandi utakabaye ubirimo aha ntayo neza amatwi ibyo bintu none hari ikintu gikomeye cyane abantu barimo kugenda bakinisha urabona izi manza zicibwa ngira ngo abiento tuzareba uburyo tuzakorana na minisitiri n'ababishinzwe ariko ndashaka mbwira abantu hari imanza zicibwa leta igatsinda cyangwa umuntu agatsindwa akaba ategetse kuriha igarama ry'urubanza n'ibindi byose bitangwa umuntu yarangiza kuko burya ibintu byo mu nkiko rimwe na rimwe ibyo umuntu atafunzwe ibyo bamuciye ni ibyo akabyihorera ntayishyure kugeza uno munsi niba uzi yuko hari ibintu byose bijyanye n'inkiko watsinzwemo utarishyura ugomba leta mbere y'ibindi byose ndagusabye gerageza ugende ujye kuri minijisite uvugane nabo cyangwa se ubabwire uti nzabishyura gutya si no bintu bigiye kugukomerana
ushobora kuzisanga udashobora kwaka credit muri banke kukora na amafaranga y'abandi bagukumira bagukumira ariko bashobora kuguha uburenganzira bw'uko wazabishyura amafaranga bikava mu nzira hariyo uzisanga no kuba wasohoka ku kibuga cy'indege utahaca hari igihe uzisanga ndashaka kubyumva neza ubutaka bwawe bushobora gufatirwa cyangwa inzu ya cyangwa imitungo yawe bavandimwe niba mushobora kwishyura ibirarane bya revenue kuko muzi yuko ufite ubwo bubasha n'ibirarane by'inkiko mugende mubagane mukora ibyo bintu ntabwo bigoye ni ukubyiyumvisha kandi cya kabiri twumve hari igihe usanga hari ibihumbi 500 ugomba kwishyura ukayaguma ukavuga uti ubuse byaba ngo ibi byo kuvuga ngo bazabyibuka bigarama ngo bazabyibuka biriya bintu birabitse gusa leta bigomba kwishyura birabishyura ntabwo mutabaruka ndashaka twumvikane iyo ni indi kesi ndashaka mbwira abantu ntitujye muri argument ibyo ngibyo umva ibyo mbabwira leta uyibwire nyine aho bayitsinze nayo ibishyura reka twubahane leta nayo itegetswe kwishyura abayitsinze erega ibi ngibi ntabwo bireba ni ukubaha ibyemezo by'ubutabera yaba ari leta nayo itegetswe ngira ngo ibi ngibi wenda tugira amahirwe tukabona intumwa nkuru ya leta bizaba byiza ariko kugenda abwira buri muntu wese kumva yuko kubaha ibyemezo by'inkiko mu gihe byabaye ibyo bintu amaze nk'amezi atatu abivuze ngenda namwumvise avuga ngo ubu tugiye guhagurukira abantu natwe twagiye dutsinda mu manza kuko nabyo badutsinze baraduhagurukira absolutely ni ukuvuga ngo uyu munsi atubure uturimo niyo y'amafaranga ijana ayatange ni ukuvuga ngo kandi amafaranga araza akajya mu mutungo isanduku ya leta ariko na leta nayo abayitsinze nabo ni umuco dusa ni umuco ugomba kuba wemeza ko abadepite ngiye kuba bamaze ukuntu leta yirishyura kuko abantu bahita bayizengera bati duhe agahinda kuki leta itishyuza ibyayo kuko n'umuntu utsinze akenshi leta ubundi leta itsinze bati ni leta nyine ni ibyo rero icyo nababwira ni ukuvuga ngo ni nk'umuburo wenda tuzabiganaho n'abantu bo muri minijisite ariko icyangombwa kindi ni ukugerageza kubyumva mu mutwe tukabyishyiramo kuko ni ideni nk'irindi nonese ufite ideni banki kuki uyishyura reka kuyishyura sinibi bikubaho banki ihita imanuka ubwo niba wanapfuye gutabara kuki iyo wumva ko itariki yageze yo kwishyura umusoro w'abandi ugomba kuwishyura nyine reveni nyine yaza ubwo rero nahariya rero muhatekereze uza fikiri buriya fikiri araho disi we narayimubonye nimugoroba avusobanura iki twahuye mu muhanda yagiye n'akamodoka ke yaje nkamuha kurabosa n'ubundi yakuntumyeho reka da fikiri n'umwana wacu hariho ibyo n'ibintu rero nashaka kujya mubwira abantu ikindi nanone ngerageza gushima iyo usanga abantu bose bari bafite communication skills nk'iza minisante muri iki gihe hari ibintu byinshi byakabaye bikemuka reka nshimire abantu bo muri babandi RBC mu by'ukuri baragerageza ubundi RBC yo baragerageza uhera nko ku muyobozi wayo mu bantu bafite ikintu cya communication muri bo ndumva nta muntu wanamuhiga ariko nanone ndashaka mbisabira ikintu kimwe nimutubabarire mutuzanire rapid test kuko igihe mwatubwiye kigiye kurenga muduhe n'amakuru yazo kuko kugeza uno munsi icyo bakora ni ugutanga amakuru muduhe amakuru rwose niba ananyumva nambwira ati amakuru rwose bigeze kuri iki kigero kuko ikiguzi cyo gutestinga covid-19 kiri hejuru ariko n'uri tuje y'amezi yavuze bishobora kuboneka reka kumuvugira niba nyumva bimwe kuko iki kintu amakuru mfite tuju nawe atahakana dokima metarike mfite ni uko bo bazikoresha kuki twebwe turi mu guhendwa ikindi cya kabiri reka twumvikane ibi bintu bya amafaranga burya cyane cyane nkatwe dufite abantu benshi tuba tugomba guporoteza muri covid-19 mu kuri kw'imana birahenze pe haje iyo rapid test cyangwa se ako gapima vuba vuba ntekereza yuko ntabwo kameme byaba binaniranye ku buryo umuntu yakora iki yapima abantu byanafasha na leta gukumira gutesta abantu benshi mu bindi niba koko bihari hakaba hari byinshi we hakaba hari ibikoreshwa rimwe na rimwe mu nzego zabo n'izindi nzego ntavuze amazina kuki twebwe mutabiduha kuko amafaranga ntayo tubona bizinesi ntabwo imeze neza ariko n'ikiguzi cyo kwirinda covid nacyo kitumereye nabi ntimudufashe mutuzanire rapid test mu rwego rwo kurwanya covid-19 niba unyumva rwose umpe ka mesaje
nibura mbwire nabandi bantu bagira icyizere eh ari mutabaruka kwaza akaza kamatsiko nkubwo nda hari umwana twenda kohereza player ajyane n'amavubi wemera yuko amafaranga yonyine ya covid aruta ikiguzi cyo kubaho hariya kurya no gucumbika n'ibindi wenda simba zitike kuko turashimira leta y'u Rwanda by the way tugomba gushimira pe turashimira cyane rwose mbivanye ku mutima leta y'u Rwanda ariko binyuze muri ministeri ya sport rwose kuba mwatuboneye jet privé iri butware ya ndege ibajyana ikabategereza ariko se ubundi uward player wankuriki wankuriki ngiyeyo Jetzt kuzengereza nkubaza nibimeze bite bimeze bite bimeze bite uzabibaza buzajya rero nkuko nzengereza kabera bimeze bite bimeze bivuyemo ntago nzajya ariko icyo mvuga ngiki nuko ngo tukire kwishima pe hatazagira umuntu witwaza ibyawe kuri Mozambique twarabibonye buryo ku ruhande rumwe mu gutsindwa kw'amavubi na kuri Cameroon nta nwabishyira kwa rwe wese reka tubyemeranye ariko i preparation mwakoze rwose ngiye nk'umuntu mu sportif ni ibintu byiza cyane buri igihugu ni ikintu gikomeye nuko amavubi yatsindwa na yacu ni imaje y'igihugu pe burya hari uburyo bubiri gusa indirimbo y'igihugu iririmbwa ahantu habiri gusa mu mihango ya guverinoma harimo perezida wa repubulika muri faction za leta nko kurahira n'ibindi nk'ibyo ngibyo n'ikipe y'igihugu yakinye ibyo bintu bya mbere rero tubyubahe kandi tubitekerezeho rero namwe basore abagiye hariya mugende muzi ko muhagarariye igihugu tutiteye kujya mwamaze mudakina tutitaye ku bindi mumenye yuko ujyamo wese agomba gutanga ibyo ashoboye byose mukubaha idarapo ryacu mukubaha izina ryacu mukubaha mwebwe twebwe musize hano cyo ndumva byari byo navuze mfite icyizere ko tuzatsinda Cap Verde njyewe ndasaba rwose kandi nzi yuko niba byumva bakabyishyiramo bakabigira ibyabo bagakora cyane nta kidashoboka burya igice kinini cy'insinzi igikomeye ku nsinzi ni ugutekereza gutsinda sibe nibyo byumva neza cyane gutekereza gutsinda nicyo cyo cyiza cyane ku nsinzi ibi mbanze imisi mbivuga ngiyewe anyway nibyo tuzatsinda Cap Verde kuko bazagerayo banagaruke hano bakine ubyo ni ibintu tugwire kwishimira munaransekeje niba ari umunsi barejo yagiye kuri Sashka barya abasekirite uzukuntu barakaye cyane kare akumuryango ari yeseshka baraka ati tok wawe nta transfer fit avana mu gipapuro cya Rwanda Revenue kiroti namba ni rishi vanye umva nyine umuntu agiye yeseshka ashaka kwinjira ari aba security baramutangira ngo zara transfer yawe aba security ku muryango akora mu gipapuro cya Revenue kiriho na ti namba arabereka ati ngi transfer bari bati mukomeza komeza winjire bose ibyo bintu birashoboka gukoresha umuntu utazi gusoma ari ibintu bishekeje gusa ni komedi gukoresha abantu batazi gusoma no kwandika buri kibazo ibiro nguko sinzi niba hari atamusimbira kenisi ngo ya madarubindi yawe arakora neza ati rwose nkwemera imperio blue baza kukongera iminota icumi atabamotari rwose bagiye turi impunzi ni ukuri kw'imana ibibazo byacu bizakemuka ryari tugomba kumva icya mbere nsaba abamotari ni kimwe nabo kugira disipurine nabo ubwabo gushyira kubahisha akazi kabo bareke gutwara amabandi bareke gutwara banyweye n'umwanda nabo bawurwanya ejo umotari yari arimo igikasike bagiye ngo agihingiramo ibyo niyo mbabwira namwe ubwanyu ariko wahita amanuka n'umotari abwira umuntu wari ugiye gufata iyo kasike ati sigaho sigaho icyo tubwira abamotari mbere na mbere nimwubaha umwuga wanyu ni umwuga ufite ingirakamaro cyane serivisi mutanga ni nziza pe nimuyubahe muyubahishe urumva nimara kuyubahisha n'ibibazo bimwe bizagabanuka bitavuze yuko namwe ubwanyu harimo ibibazo mwikururira ubwanyu umuntu ati ndi motari ariko numvise ariya mabwiriza mpita ntekereza guhindura akazi kandi nako si nkabona hafi ni ukuri rero wagira ngo ntiba mu Rwanda pe nuko ukabyumva undi ati mwaramutse nta rura nta karere ka Muhanga ubuse ko kahagaritse abatwaraga ibishingwe babayeho bate kandi turacyabyishyura ubuse tuzajye tubita mu marigori none na rura iti ni ukugendana amasezerano yo kuri ya nyiri moto
aterwa n'ibasebuzi byo bakora uziko wagira ngo sabantu ngo harye ubu tujye tujya gutakambiranya kubaho gusa wagowe kubera abantu babi oya nta bantu babi babaho unavugisha imvugo itari yo ariko abantu bagomba mbere na mbere gushyira imbere umutima nama no mu byemezo byose dufata that is it undati muri iki gihugu motari yaragowe pe ibintu bibarwa ku motari nk'amakosa birarenze ijire itara rya kamanywa angomanywa yose ngaho mutungo yanduye muto yanditseho abitinya gutabara bababereye imungu babuze uko bayikiza ese ubwo bumva kwicara muri office bagatekereza bangamira abantu byabageza kuki icyo mvuga ni kimwe rwose ndisabira abantu iyo wice giye cyose ukumva regulations nyinshi cyane rimwe na rimwe ukabona amabwiriza nka miliyoni sometimes bigutera stress I'm telling you undati mwaramutse igiteye ubwoba ahubwo ukuna n'izugo rubyiruko rwiruka rukashoka mu somere umenye ko ari kwashobora kwaduka imitwe y'amabandi ni benshi kandi kibahurijeho ni kiroroho undati mwaramutse ahubwo nange nibaza abamotari bishyurwa nari ama company bamamariza wapi hano ari umuntu uvuga nabyo mu byumve neza bakavuga bati can see kugura telefone ya smartphone wenda $200,000 barangiza bakavanamo WhatsApp na YouTube urumva ngo kugira ngo utazabiranga bira bintu ariko reka ndabyemera ariko abamotari bagendaga bareba WhatsApp biri byo tubyemere ni protection urafata ugasanga urimo uragenda wirebera WhatsApp kuri YouTube na YouTube ndewe na WhatsApp tuvuga ko atari kugenda yandikata ariko ari kugenda areba YouTube oya atwaye umuva YouTube kuze kura mu muntu ati umuntu ufata ibintu nk'ibyo ngo atwaye moto itariye koko mu gihe gito azafata n'abatwaye imodoka zitari izabo ndumva abantu batarebye kure niko tekeza bavuze ati buri muntu agomba gutwara iyi modoka hano hari ikintu kimwe nshaka kugira ngo twumvikane uyu muntu akwiriye kunenga cyangwa akwiriye kubashima aragira ati mwaramutse ngenda nenga traffic police ihisha kamera mu bihuru ahubwo ikwiye kwihisha cyane ahubwo ikwiye kuzihisha cyane kanayitaba nawe niba uzakorera ijisho kwa bonye Sofia Hantiri niko mwabyise wahagera ukagenda nk'umutagatifu waharenga none ukagenda nk'umusazi reka ahubwo nibazitsimbe oya ahubwo barebo n'uburyo bazishya mu modoka z'insiviliyani uko biri kose ibintu byumvikana kuko agaca ko bamaze gukamenya agaca barakaza karagukata na makwandro gatidira kare kare iyo bafata imodoka z'insiviliyani bashyiramo kamera n'icyo wavudutse bakuvudukana ibyo byo ndabyemera hanyuma ikindi ntekereza wowe ikintu ntakundaga kera byari ukuntu umuntu yagendaga kisha hano nko mu giti ukabona gutunze kamera birabyo ntabwo ari sawa hari uwiza kudutunga kamera yibereye mu giti ahantu za rurindo tose afande ahubwo ko uramutse umanutse byagenda bite ahanutse se ariko nyine nawe yize igikomando yaguruka ariko nyuma twavuye twumvikanye aravuga ati ibintu koko byumbwiye ni ukuri ariko yadukuramo ahubwo bajye bajyeho cyane musore isore nawe ukijyanye uwo bashyira kamera se uko biri kose ariko biriya bintu biri no mu nyungu z'abantu pe tuvugisha ukuri undi kenise ari kuvuga ukuri ese umotari azajya ahora mu kinamba ese uwatoye ibyo bihano yibagije imihanda yo mu Rwanda koko yazi ko atari twe tujyana imihanda mibi ariko hari indi dakoze rwose hari dakoze njye ndakubwiza ukuri nk'ubu ngubu jyana motari igasoge cyangwa undi ati motari twaragowe pe ibaze kugura smartphone uzishyura ni ya yindi yamaze kukoherereza ati kenise arakoze gukomoza kuri icyo kibazo cy'abamotari na rura ibaze nk'umuntu ufite moto ye cyangwa warayipataninye ufitanye amasezerano na nyirayo uko ukagira none ikibazo urugero urarwaye cyangwa se ufite ikibazo gituma udakora nk'igihe kirenze ukwezi kose uravuga ngo nayo izahagarara icyo gihe cyose koko hano hari umuntu usoma uvuga ngo arashimira Olivier Ngabirano ngo usoma ibitekerezo by'abaturage baba batanze babateze amatwi urumva mu kiganiro akibuka no kubashimira akongera no kubashishikariza gukurikirana ibiganiro bya TV na Radio 1 okay ubwo natwe reka tumushimire okay nkanenga n'abantu bose barimo guterwa ku kazi bitwaje ko imvura yaguye
gukererwa yo yanaguye ariko ubati nari nzi ko abatwigisha kuva ku butegetsi vuba neza bo batagundira ubutegetsi ati nishya nge ndakubwiza kuri ishuti wawe turi kwi Papa Trump ntago kuva ku butegetsi bisobanuye kutwiba urumva izo rapid test wavugaga zimwe ziri gukoreshwa za rubavu nindo gushubije docteri docteri nde kwa docteri ari benshi ubiye tuvuga docteri turi kuvuga corona nge mba numva sabe twebwe tuzazibona ryari ku nyine ntabwo zakwira igihugu cyose cyari bazi duhayese muri mu mupira nibwo natwe tukazikoresha kuri duhenze ntazo koresha rubavu nibazi duhe natwe erega ari special kwa wayo kibaje cyagiye nange mitabaze ese rapid test zarabonetse aranzubite zimwe ziri gukoreshwa za rubavu tayari oya nibazi duhe nibazi duhe turazikeneye ahubwo nge reka mumbarize niba namuhamagara ka marandevu hundi bakatwereka nuko tuzikoresha ese ubundi zikoreshwa n'umuntu wari we wese umenya gutereza irita ubundi bwo byakwemezwa gute koko ko zikora oya kuri negative cyangwa babaye umuntu babyikoreshereze ngo urumva ko twagira umuntu nibura umwagenti wari warabisi muri sekirite ya pinyo muri na kakantu k'umuriro yarahuye ngo umuriro yarapinye sanga afite 22 umva sa niyirutse se oya ndavuga rero hari nari he menya ari kuri hotel imwe inyamata niyihe ni oke se nyivuze izina none ndavuga ntifite kangahe 22 kandi nakabaye ndi muri moroge kuko temperature nako nako barapfuye kera cyane ngo ya ngo urumva ngo ubwo ngubwo ngo kakwaze ngo ari ku mucyango w'umwe ngo nuko ufite umuriro muke subhanallah umva se umusekirite agira cyane apima umuntu nawe abona afite nka 22 sekirite se guruka ahagarara hepfo atumva wewe ntabwo wemerewe gukomeza kugenda ngo nizuhagarare aho ngaho icyumba ndagenda ngakoraho ugende winjiremo cya cyumba bagiye bavuga cyo gushyira cyo kwizora umuntu hari n'isi bagiye bishyira ibyumba byo kwizora abantu none se kitateri ntabwo ari utari uta aragenda akora ati iki wa muntu aragenda ashaka kwinjiramo none ngo yagiye kwinjiramo abona ntiyakinguye aragaruka ajya kubwira sekirite ngwino agiye kumukora sekirite ariruka ubona abantu biruka bavuga ati sekirite aribye bigenze bite nari guhunga umuntu ufite umuriro muke nawe barampiga bazafite 22 none se nabiza gashya kera ntibwo kuba bicaje ninde ni nasumuta cyangwa ni sam ni fred ngo nabanze yicare munsi y'igiti ngo umuriro ugabanuke narasatse nyabugogo nabyibuka wumva se kubera buriya muntu buvariya baramupfinye basanga afite niba ari 40 bati rero biragaragara ko ushyushye cyane baze ujye munsi y'igiti ariko abantu babona ikintu cyitwa harya tubyita gute muri ni homeostasis ngira ngo kuko buryo umubiri ubwawo urakora ukaregera temperature ku buryo udashobora kurenga keretse ufite ikibazo gikomeye ariko uvuga ngo umuntu agenda yicaye munsi y'igiti ntabwo ari byo buriya dusoreje hano hari uwajya kuturega ntacyo yabitwaye reka dusoreze aha ngaha mugire ibihe byiza.